Nibyo nabonye umwana abonye umwanya wa gatatu avuga ati ndashaka kongeramo imbaraga, ariko ntabwo ari bibi kuri we. Ahangaha turabona uwo muri Botswana, Malunga. Agarukanye na wa Mwejipse mu kanya utsinzwe, uwo nakubwiraga. Egyptien watsinzwe akaba ari champion du monde. Reka turebe neza, ngira ngo ibyo byose niwe. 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 Niwe ugarutse. Niwe ugarutse. Ugarutse niwe. Niwe agarutse gushaka umwanya wa gatatu mu byo bita repêchage. Iyo uwagutsinze ageze finale, muviremo mu majonjoro, ubwo baguha amahirwe yo kuza gukora ibyo bita repêchage. Kongera gusubiramo. Ku buryo ushakisha umwanya ugahatanira mu baza mu mwanya wa gatatu. Ariko nkeka ko buriya wenda nawe daboro uburyo atsinzwe birimo kumurya. Byamuzonze, ntabwo yabyumvaga, ntabwo ari ibintu bikubaho ukumva ntabwo nawe ubyumva. Tekereza kugira ngo umwana wo muri Botswana amutange inota. Tayari yarimutanze, ibyo nabyo natabasha kubijera psychologiquement ya bishobora final. gutuma atsinda. N'umutoza we rero w'umunyamisiri. Ya timing. Coach we Umutoza w'umunyabotswana ntabwo ntabyo abyumva neza, ntabwo ati ntiyagezeyo. Umunyamisiri wajya aranzwe no kugira ikintu cya agressivité. Agressivité rwose. Aha naho Malunga asa n'ukora timing ngo amureke aze, undi nawe akamenya ubwenge agashaka ahubwo gukora contre attaque amaze kubona Cyane. ahantu hari icyuho cyangwa hari se icyuho kwaza weaknesses. Kuko Ariko gusa amaze kumugeza kure amanota amanota 5. 5. Ashobora kuba uyu mwanya warawutsinda. Uyu mwanya wagomba kuwutsinda ko ntabwo wakemera gutahira. Nubwo buriya kuri we ntaba abyumva ni ukubikora by'umuhango, ariko buriya nk'uriya amaze gutsindwa zahabu akayibura ntaba abyumva, kuko mu irushanwa nyine aba yumva nta gisobanuro afite cyo kuba. Niba wari champion du monde ukatsindwa ahangaha, nubwo ari ikibazo. ukajya gukinira ku mwanya wa gatatu, uvuga ngo uba ugomba no gutanga ibisobanuro ahubwo. Ntabwo biba byumvikana. Niyo mpamvu twavuga ko uriya munya Algeria wamutsinze azabishyira muri CV gutsinda champion du monde. Ni agahigo gakomeye cyane. Ntabwo bikorwa na buri wese buriya Tumukomeze sasa. Uyu munya Botswana urabona arimo kuzira iki daboro? Arazira ko uriya aramurusha, arashaka kwataka, arashaka kugira ngo yigaragaze, arashaka kugarura amanota, arashaka kuyakura mu finale. Murabibona ko bimuhiriye, ririya ni inota buriya. Urabona na mujaji ya. So, arashaka kugira ngo nibura agabanye ikinyuranyo cyangwa se n'ibinashoboka agira ati, ariko urabona ko iminota yarangiye. Match yarangiye hariya. Tayari. Akaba rero umunyamisiri ariwe ukomeje kugenda abyitwaramo neza, amanota 7 mu gihe afite amanota 2. Umukino ukaba unarangiye, ni ukuvuga ngo abonye umwanya wa gatatu. Bashobora kuba bari buze, biraterwa n'abandi bagiye bagira, bashobora kuza kugarukamo. Baza kugarukamo bakaza gushakamo uzakina uza kubona umwanya wa gatatu. Cyane. I'm not sure, kimwe no kuri yaba ariyo ya match yo kugira, biraterwa n'abandi uburyo bagiye bavamo uko bangana, ariko ndaza kureba. Champion du monde uwo nguwo waje kuvamo mu kanya gashize. Ntwari. Fiston. Ha. Ntwari Fiston mu kanya gato nawe akaza kuba yinjira mu kibuga.